Reka twizere ko meze neza shuti bakunze ibiganiro bijye bitandukanye tugenda tubagezaho kuri uyu umuyoboro mwe mwamaze kwishinganisha mukora subscribe turabashimiye cyane namwe muturabikoreka tubabwire ko yari umwanya mwize kwikora kugira ngo mukuru n'ibiganiro tugenda tunyuza kuri uyu muyoboro mubashe kubikurikira nta na kimwe kibacitse nkuko musanzwe mubimenyere rero tugenda tugaruka ku makuru ajya atandukanye avuga ku byamamare haba mu muziki imikino filme n'ibindi bigiye bitandukanye ni muhunde rero kuri uyu munsi tugaruka ku muhanzi umusizi wamamaye cyane ku ruhando mpuzamahanga ni uko ati biteke mu gihumbi kimwe 1931 nibwo Okoti Biteke yabonye izuba avukiye mu majyaruguru yo mu gihugu cya Uganda aho yaje kwerekeza mu Bwongereza ari nayo yaje gukomereza amasomo ye agiye atandukanye ni nyuma y'uko nanone yaravuye muri kaminuza ya Makerere iherereye Kampala mu gihugu cya Uganda Okoti Biteke yanditse indirimbo cyangwa se ibisigo bigiye bitandukanye harimo Song of Prison Song of Mayaya ndetse na Song of Lavino ari nacyo gisigo tugiye kugarukaho muri uyu mwanya iki gisigo kivuga ku gutaka k'umugore wo muri Afrika gisaba abanyafurika kwamagana imico yo mu burengerazuba bw'isi irabi n'umugore utarize utazi gusoma no kwandika ati mugabo uransuzugura umfata nabi ukavuga ko narenzwe nyirasenge warinjije nk'uko umwanditsi abigaragaza umugabo we yarize nuza mu burengerazuba bw'isi yaje kumwanga ashaka undi mugore wo mu bihugu by'Iburayi ni mujye umuco wemeraga ko umugabo yagira abagore benshi nk'uko umwanditsi yabigaragaje muri iki gisigo gusa uyu we yaje gutonesha umugore mushya aho kwafata kimwe nk'uko umuco wabiteganyaga ibyo byaje gutuma Rabino avuga ko umugabo we yatakaje ubugabo kubera gusoma ibitabo byo mu burengerazuba bw'isi ati ndumva ari nko kuruka ukuri wari warize kuvuga ururimi rw'icyongereza ndetse no kurwandika neza cyane yarasigate gishishikajwe no kureba imbyino gakondo ahubwo yashimishwaga no kureba umupira w'amaguru watangijwe n'abunyaburayi uku gutekaza umuco gakondo kwa kuri umugabo warawino nibyo byamubabazaga Iki gisigo ni icyifuzo cyatanzwe na Rabino kuri Okoti kugira ngo akomeze gukurikiza imico imigenzo imyemerere gakondo aho gukomeza guhindurwa n'imico y'abanyaburayi mu bihumbi 2001 inshuti za Okoti zeje kwisobanura mu buryo bwa version ya kera yitwa In Defense of Rabino igisigo cyakoreshejwemo ibikoresho byose by'ubuvanganzo iki gisigo cyemwe kugira ngo gikemure ibibazo byari byugarije umugabane wa Afrika muri kiriya gihe ubwo Okoti Biteke yandikaga iyi ndirimbo Song of Rabino hari hashize igihe gito Afrika yigobotoye ingoyi y'ubukoroni bw'abanyaburayi nari kwibazwa niba abanyafurika bazakomeza kugendera ku ndangagaciro n'imyemerere y'abanyaburayi cyangwa niba bazakomeza gukomera kuri gakondo yabo nk'abanyafurika nyuma y'indirimbo Song of Rabino igaragaje ibitekerezo bishya yisindurwa mu ndimi z'amahanga zigiye zitandukanye byaje no gutuma iba imwe mu ndirimbo cyangwa se ibisigo byasomwe cyane biturutse muri Afurika y'umunsi y'ubutayu bwa Sahara kubera kwerekana uburyo ubukoroni bwasenye umuryango nyafurika iyi ndirimbo Song of Rabino yaje gukurikirwa ntiyanditse na Okoti yasohotse mu gihumbi kimwe 1970 yasubiza umugore we Rabino aho yagiraga ati mama mama kuki navutse ndi umwarabu nshuti bakunzi mudahima kutwereka ko turi kumwe 5/5 turabashimiye cyane namwe mwamaze kwishinganisha mukora subscribe turabashimiye tunababwira ko mwe mutarabikora aricyo gihe cyiza cyo kubikora kugira ngo mubashe gukurikira amakuru n'ibiganiro tugenda tunyuza kuri uyu muyoboro nta na kimwe kibacitse